Habarimo kwangana ku kibuga cy'indege. Ku kibuga cy'indege. Eh? Yarazi ngo ni mwiza. Urugero nigeze kubona umuntu simuvuga ugasanga umusore w'imyaka 30 cyangwa uri munsi gato. Agiye gushaka umuntu uri hanze Afrika. Ashatse umukobwa w'imyaka 40. Imwe na rimwe ukabona uburyo abikoze mu surukundo. Kugira ngo uzakunde hari cyo atagetinga. Hari atagetinga muri uriya muntu. Kuba ngo uzakunde umuntu w'imyaka 40 ukurusha imyaka 10. Yego. Urwo rukundo ni made in China, ni made in. Ndashobora gushaka umukobwa wo hanze nona. Akaza kubwa amahigo byenda gasubirayo atwite. Iyo adatwite. Iyo adatwite aragenda nyuma y'igihe gitwararo arongera akagaruka. Iyo atabonye uburyo agaruka. Gute rubura. Ariko umukobwa wabandushatse azahera mu nzira. Mu nzira gute se? Aza kuko hari abantu bavuga ngo ukamurangira umugeni. Ukamurangira akakubwira ngo nimba atari hanze. Mureke. Nimba iyo ariyo mitekereza abantu bafite. Yes. Yaba ari mitekereza ipfuye. Kandi urabizi ko hari abayifite. Hari abayifite. Hari ingaruka wenda byanze bikunze zirimo kuba umuntu yashaka umuntu wo hanze. Donc batari kumwe. Izo ngaruka murazizi zirahari. Ese wemera ko izo ngaruka zikomeye cyangwa uzifata nk'izoroshye? Murakoze cyane. Ingaruka zirahari. Cyo kimwe na hano. Hano naho zirahari. Uhura n'umukobwa akakwigiraho umwana mwiza mu marayika uvuye mu ijuru aho. Ariko mwamara kubana direct mu bana. None se hano ntibahari bari mu kubana mu gihe gitoya ngo bashwana. Bagatandukana ama divorce ntahari yego ya meza ngaye bataragira umwaka n'ukubera yaraje video irahari video call ntisho barabeshya ngo snapchatting uzahindura ngo uzagira ute video call ikuzana kurya kabaye sibyo nimba aragahirika garagara hagati y'umunyamafaranga n'umwiza umugore mwiza n'uwuhe ndashobora kubona umukobwa nkavuga ati ah uyu muntu ni mwiza wewe wamubona kavuga ati ntabwo ari mwiza kongeye kuba ikaze nanone bakunzi ba Papa Legend TV twizera ko muherereye mukomeje kugira ibihe byiza abari muri Amerika Afrika mu bihugu bigiye bitandukanye twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza tubahaye intasho aho muherereye mwese twizere ko mukomeje kunezerwa ibiganiro dukomeje kubagezaho byabi bya comedy by'ubukamana ndetse nibindi bitandukanye tuba tubakishirizaho buri munsi uyu munsi rero tukaba twabateguriye ikiganiro turibuze kubabwira topic turibuze kuganiraho uyu munsi aha ndabona umunsi bitaza kuba byoroshe nawe uraza kugira uruhare mu kiganiro cyacu comment hasi ufite uburenganzira bwo kuduha igitekerezo uko wabonye ikiganiro ndetse nibyo wifuza mu mpinduka z'ikiganiro cyangwa se inyongera z'ikiganiro reka rero tubayikaze muri ikiganiro twabateguriye turatangira rero dusaba abatumirwa bacu kutwibwira duhereye ku musore uri haruguru murakoze nitwa Kimararungu Ernest ya nuko ngo yego mugenzi wawe okay murakoze cyane nitwa Micho Paul Edi ndakeke ibyo bihagije yego murakoze cyane rero Ernest na Micho kuba mwitabiriye ubutumire bwacu kuri uyu munsi ni topic tugiye kuganiraho rero n'aba basore babiri mureba imbere yanyu ni topic igira iti ese bitegwa n'iki muri iki gihe ko abantu batagishaka gushakana batuye ku mugabane umwe impamvu mbivuze ni ibintu bivugwa n'abantu benshi ubu ngubu kugira ngo umukobwa uri muri Afrika ashaka umuhungu uri muri Afrika biri mu gushaka kumera nk'imbogamizi kandi sinzi niba yakabaye ari imbogamizi turaza kubirambura mu kiganiro hamwe n'aba basore mureba imbere ya kamera ese nibyo birakwiye kugira ngo umuntu abe yashaka umuhungu wo muri Afrika ruko wo muri Afrika ruko yabuze uwo muri Amerika ni birakwiye cyangwa ntabwo bikwiye se ngo n'urukundo nyarwo cyangwa se n'amafaranga ibyo turaza kubirambura mu kanya gato hamwe n'aba basore mureba imbere yanjye reka dutangire wenda kuri Ernest ubibona ute cyangwa se wenda biriho cyangwa se ntibiriho kuba abantu ubu ngubu bafite nakwita agahararo ko gushaka cyane muri Amerika
akazi shaka umuhungu wo muri Afrika ruko yabuze umunyamerika kabisa ubibona gute harakoze reka mbere wenda yuko tugira ico tubivugaho ni kiganiro tujye kuganira ntiyagire uwo biza kubangamira mubaza kubyumva haba uri mu ruhande ndibuze kuba mbogamiyemo cangwa mugenzi wanje ntibagire uwo bibangamira ni kuganira baze kubyumva n'ikiganiro yego ni ikiganiro rwose ariko nje ntabwo numva ko nta nubwo nemera ko umuntu wese ugejeje igihe cyo gushaka agomba kujya gushakira mu yindi migabane mana iturema tuvuka twavuke muri Afrika dukura muri Afrika tumenye ubwenge muri Afrika rero ikisi cyo gihe cyo guta Afrika nk'abatarigeze kuyimenya mu byukuri ntabwo nemera na gato kumva ko umuntu wese ugeze muri cyo gihe cyo gushaka yajya muri Amerika cyangwa indi migabane yego ndumva atari ngombwa ntago ari ngombwa mugenzi wawe ndabona asa n'umuntu arimo kuguseka oya birasekeje ahubwo ntabwo numva ukuntu avuga ngo ntabwo ari ngombwa urukundo ni ikintu nta muntu uje gushaka umuntu kubera ko ari ugushaka gusa yego gushaka kubera wamukunze kandi urukundo uravuga ngo baje gushaka hanze ya Afrika bajya tuje gushaka hanze ya Afrika n'ubundi n'abanyafrika bagiye hanze ya Afrika yego icyongereho ntabwo umuntu ashaka uwo baturanye gusa uri muri aka karere utuye muri aka karere ntabwo uzashaka umuntu muri aka karere kuki muvinga ukava mu karere kamukaja mu kandi niyo mpamvu rero urukundo nta muntu uri ya orientation bashobora gukunda uri muri Amerika ushaka gukunda uri muri Europe wakunda umuntu uri hano mu karere ka Rwamagana wakunda umuntu uri Rusizi wakunda umuntu uri Kigali birashoboka ariko wenda hagataho ngaho ukiraho ngaho wenda reka ngira icyo mbivugaho ni uza gukunda umuntu wo muri Amerika akenshi utanazi wamukundiye iki wako umuntu akunda umuntu kubera kwa muzi azi karakteri ze yazi umukunda ubundi ugendeye kukiwara mumenyeye okay urakoze cyane ndakeka ko buriya iyo abantu bari kuvuganira cyangwa se even though nabantu bajya bashakanye turavuga gutyo nturashaka twebwe yego ariko byenda nico niho abantu bavuga ngo se waba warashingiye kuki ariko hari ibintu ugenda ubona mu buzima sibyo muraganira ntabwo muhuru umunsi ngo muvuge ngo tugiye gushakana yego oya muraganira umunsi kuwundi habe n'abarya babana umunsi umwe n'undi munsi bagenda baganira kandi ukugenda uganira n'umuntu uko mumenyana yego ukugenda umumenya nta kindi kugira ngo abantu bashakane ugenda umurema mu kizere ikizere yo kimaze gukomera umuntu ni cyagere ufata decision yo kugira gute yo kuzagera uvuga ngo mushakane nuko yakuremye imwe ikizere nawe ukamurema ngo ikizere bivuze ko mugomba kuba gusa muri kumwe yego ivyo ndona bajya baba bari kumwe hangaha ndashobora kuvuga ngo ngiye guterata umukobwa wahangaha ariko nubundi usanga kenshi ntabwo tusaba turi kumwe ya niko ntekereza urabivuga wiki ibyo avuga mu byukuri biragoye kubera kuko ugukunda ya urukundo umuntu nta ruha orientation ibyo ariko ku bantu wenda akenshi bashaka hanze ya Afrika hari igihe kigaragara rimwe na rimwe ukabona barasa nk'umuntu wahaye urukundo orientation yego urugero nigeze kubona umuntu simuvuga ugasanga umusore w'imyaka 30 cyangwa uri mu munsi gato agiye gushaka umuntu uri hanze ya Afrika ashatse umukobwa w'imyaka 40 rimwe na rimwe ukabona uburyo bikoze mu suru rukundo kugira ngo uzatage hari cha targetino atagetinga muri uriya muntu kuba ngo uzakunda umuntu w'imyaka 40 ukurusha imyaka 10 yego urwo rukundo ni made in China ni made oya ndore muri abyitiranya buri gihe abantu barabyitiranya ese ko wewe ushaka kwinjira mu kumenya urukundo nyirizina rw'uyu muntu uyu muntu yamukunze amuzi neza ko afite ikibazo runaka I'm very sure ko bataje gushakana bataragira ku ya level amenya ko afite ikibazo cy'ukuguru cyangwa se abana n'ubundi bumuga rero bigenda gute ubu bizi neza wowe ushaka gusesengura uvuge ngo uyu muntu yarateshutse yagenze nabi kubera ko yashatse umuntu ufite ikibazo runaka cyangwa se afite imyaka 40 ikindi cyongeyeho abantu bibanze cyane gushaka hanze baravuga ngo iyo umuntu ashatse umuntu wo hanze ngo ni ngo umushimi imyaka swate ndi munsi y'imyaka 30 nshatse umukobwa w'imyaka 40 ngo nda hano mu Rwanda hano cyangwa se hano muri Afrika yego dufite abantu bashatse nabo abandi nabo barashimyaka kuki mutafuka se dikora abo ngabo
muki focusinga cyane kuri abanga bashatse hanze nje ntawe nzi hano muri Afrika washatse umukobwa umurusha imyaka 10 nuko murusha gusengura bahe murusha gusengura biri ariko nanone nk'ibyo Ernest avuze hari gihe umuntu nubunda kunda umuntu wenda reka bafite ubumuga ni ibisanzwe n'abantu abandi izo nta kibazo ariko uburenganzira bwo gushaka yego bafite uburenganzira bwo gushaka ariko tuvuge ku myaka muri rusange okay hari gihe umuntu ubona umukobwa ashatse ukabona ko nta kindi kintu wenda mukundiye hari nico ngico nico Ernest ari kuvuga byanze bikunze hari kindi kiba hari makantu kamwe biroroshye cyane murabyitiranya kuki mureba mukabona nta kandi kantu ako kantu karimo kuki adashingira ku rukundo gusabwira ngo amushake urukundo biratandukanye je ndiyo muje kuvuga ngo ni copinage mu rukundo bisanzwe ni fiancée cyangwa se ni copinage ndakikirumvikana yego irumvikana aho ngaho iyo bije kuba muri urugo rwego kuryosha amuri scolaire bimwe bavugaga mu kite iyo bije kuba ari ibyo niyo wavuga ngo bize ndamushaka mikindi ariko iyo bigeze kuri level kuba ahubwo yari amuri scolaire iyo ngiyo ikiraho ngaho ntacyo bamushakaho yes no iyi nshuro yego ariko biratandukanye aho bitandukanye ni hehe kugira ngo gere kuri level yo kubakana n'umuntu ubu wa mukunza urukundo ko muzabana iteka nta manda nta gerunaka rero mwebwe mureberera umuntu nibona umuntu ashatse umukobwa hanze ndi munsi y'imyaka 30 ashatse umukobwa y'imyaka 40 nzabana mukunze ko n'urukundo uzaba wamukundiye kivuga ni nzabana kubera ko agomba kumbera umugore agomba kubera umugore wamukundiye iki nyine warebye iki ubundi se hano uje gukunda hano umugore hano abantu b'imyaka 40 warababuze eh hano okay, reka ngubaze. Oya, urabyitiranya Ernest. Arabyitiranya. Hano sinababuze. Ariko hano nako kutababura, si ukuvuga ngo ntibahari. Sibyo? Nawe iyo uje gushaka kuva mu karere kamwe mu gihugu kimwe, so tukavuga ukavano Kigali? Yego. Ukaja Irusizi. So ko wabuze abanyakigali. Wabuze umunyakigali? Ntiwabuze umunyakigali. Niyo mpamvu nanje fite droit yo gukunda umuntu uri kundi mugabane. Kandi nta kindi kintu nshingiyeho. Icyo ngiye kigira kabiri. Hari ibintu bigenda bihisa mu matwi y'abantu bakavuga ngo erega ngo nukubera ngo amafaranga ngo ubukene ngo abantu binahango nta muniki ibyo ngibyo even do binabaye byo umuntu niho orientation y'ubuzima bwe buri imbere uyu munsi washobora kureba ugasanga umusore ni umuntu uraho nta kintu na kimwe afite yarakubiswe bamwe tuvuga ngo barakubiswe yego barahondagwa then akareba akavuga ati kandi rero aje gushimuriya umuntu avuga ngo tuzabana ntashingira gusa kuvuga ngo ngo nokubera afite amafaranga ariko hari ibindi nawe ashingira akavuga ati nubwo uyu muntu ameze gutya nubwo ari mu mafaranga nubwo ari mu gihugu tuvuga ko gikize ariko yanambira n'umugore nyuma y'ibyo kandi amushaka nkuko bazaje kubana ntabwo ari kuvuga ngo azamusendinga amafaranga gusa bazaje kubana babana iteka reka harakabazo ngize buriya wenda nubwo bivuze gutyo urumva yavuze ati hari igihe usanga umuhungu afite ikibazo cy'ubuzima akabona ko ubuzima bugoye bitoroshye gushaka uwinahangaha urumva deja harimo akantu wenda aho yabivuze nuko yavuze ko nanone yavuze ngo hari urukundo ariko harimo nako kantu koko kandi tube claire ndushaka tubivuge yego karimo ndabyemera ariko ni usanga ariko kiganje cyane kuko sinumva nkanje umuntu mu myaka 30 ngiye gushaka umuntu w'imyaka 35 yewe utanagejeje niyo myaka ku urubyiruko cyangwa abasore binaha kumva ko giye gushaka itagira ideology yaho hantu icyo nico kibazo cyaba kirimo ideology agira murabyitiranya ukuntu no kuvuga ngo uyu muntu agiye gushaka uravuga ngo hari akantu tugenderaho sibyo kakantu sa kandi kantu tugenderaho ahubwo bigenda gute no kuvuga ngo njewe nawe uyu giye gushaka none ahangaye Ernest so ato ufite criteria zugenderaho yego uravuga ntiwajya gufata ufate mu kubwo utarize sibyo ufate mu kubwo utarize wiyepfo ntabasha kuvuga uwo mukobwa uzamufata ufite uravuga ngo byibuze ngomba kubona byibuze umwana warangije byibuze senior 6 yego byibuze ugeze kuri level y'imyigire cyangwa se ufite ibintu bimeze gutya na gutya ni orientation ni criteria z'umuntu agenderaho niyo mpamvu niriye nayo ni criteria imwe nazijya nazo ushingiraho na buvuga icyo ngeyeho kuki umuntu w'imyaka 30 ushobora kuja gukunda umwana w'imyaka 20 hano yego kuki waje gushaka umwana w'imyaka 20 habuza 25 cyangwa bakwegere hafi hanyuma aho ngaho reka nkubaze gato mucyo wemera ko umuntu
mbere yo gushaka umugeni cyangwa se kurambagiza areba n'isura wenda n'ubwiza bw'umugore urabyemera ko ari ngombwa cyane ariko isura rero barabyitiranye isura ya ureba wewe yego ubona kuri wewe ko ari mwiza si wo ngiye mbona ko ari mwiza sibyo ngiye hari uwo mbona nkavuga ati uno muntu kabisa ni kirema ushobora kubona umuntu ko ari mwiza ushobora kubona umuntu ko ari mwiza wewe wenyine wewe nyine akaba ari na mwiza okay sinzi sinabihamya sibyo ariko amaso yanjye ngiye ko mbyemera amaso yanjye yewe uko nuriance ndashobora kubona umukobwa nkavuga ati uyu muntu ni mwiza wewe wamubona kavuga ati ntabwo ari mwiza hagati y'umunyamafaranga n'umwiza umugore mwiza n'uwuhe y'umunyamafaranga n'umwiza umuntu ufite umukobwa ufite amafaranga ufite amafaranga ariko umukobwa mwiza ufite uburanga ufite uburanga umunyamafaranga udafite ubwiza twavuze ibintu bibiri afite amafaranga ariko afite undi mwiza kumuruta umugore nyine mwiza kumuruta kuki turavuga nyine umugore mwiza physically murabyitiranye physically ntabwo bishoboka Physically yawe wewe ureba amaso yawe ucyaguha siyo yawe siyo yanjye nyari kibazo ngize nanone iyo ujya gushaka ubundi ni ngombwa ngushaka umuntu mwabonanye sibyo ku rwego rwa agashima umuntu ko ari mwiza ese ugendera kuko ivuga kuri umuntu ari mwiza utaramubona okay ubiterambere ryarabaye sibyo ndakeka ko uje kuvugana n'umuntu simfite umugore uhanze mvuge ngo bizibuze mfite experience nabikiyemo ariko ndakeka ko ubaye muri societe n'ubundi muri societe runaka abatipe benshi bage bashaka abantu uhanze ariko uje gushaka umuntu sibyo wamaze kumumenya cyane uzi n'ikibazo afite icyo ari cyo cyose cyo kimwe nawe nubwo utabaye sibyo turabizi ukuntu imico yacu ukuntu ibayeho hano hanze ukuntu bimeze nawe uri hano muri gushaka umukobwa wa hehe w'irusizi uzabaza irusizi ufite umuntu runaka imabre ari usize uzahamagara imabre imabre gende ndebere uwo muntu si bisanzwe ntibibaho imabre azagenda kurebera njyewe narashimye fest kuri telefone gutya bisanzwe yego kandi iterambere ryaraje video irahari video call ntisho barabeshya ngo snapchatting uzahindura ngo uzagira ute video call ikuzana kuri rya kabaye sibyo nimba aragahira kagaragara nimba ari iki ariko hagati aho ngaho nubwo uvuga ngo ushobora kuhamagara umuntu wenda akakurebera hari gihe n'uwo muntu atokubwiza ukuri kandi inkuru imbarirano ku muntu ugiye gushaka ubugomba kuba ufite facts zigaragara nk'ibyo uvuga video call umuntu ashobora kugutelefona wenda agaragaza umutwe wari ko atagaragaza ariko wenda hari nibindi yaguhisha mwagera kuri level yo kuzubakana utara utabari hose barahari cyane amenya duhagarara cyane kuko simbi ntabari mu kwangana ku kibuga cy'indege yarazimo ni mwiza yarako ubundi nge ntekereza kujya gushaka umuntu ukabona ngo azambere umugore mu byukuri wenda turetse iterambere hagakwiye kuba contact za mwe mbere yo gushakana wenda nimba unashaste no hanze ni habeho contact Contact ushaka contact y'umukobwa n'umuhungu abanza ze cyangwa se ugende umanze mubonane wongeye kumushimira ko urako wamubonye ariko nge ndumva biragoye gukunda umuntu utarabona biroroshye cyane gukunda umuntu utarabona urukundo ni ikintu none nani tugira ngo turi develop ntabwo turi bwumvikane urukundo urashobora bagufotoye umuntu runaka ukabona ni sawa none mwavugana uzubona ifoto ari sawa ariko rimwe muvuganye ukumva uwo muntu swati ntimuhuje mu mitekerereze birashoboka yego ariko ubundi iyo muvuganye n'umuntu ukumva murahuje noneho muri kugenda noneho ku bitekerezo bimwe urukundo rurazamuka rugenda ruza gahoro gahoro byagira kuri level imwe runaka noneho ugasanga ni ahandi nawe ugenda ugira gute ugasanga rufashe intera mu buryo uvuga ngo even nubwo ari kure ari mu mahanga ariko uyu muntu yambere umudamu yego hanyuma reka wenda dutere intambwe gato hari ingaruka wenda byanze bikunze zirimo kuba umuntu yashaka umuntu wo hanze donc batari kumwe izo ngaruka murazizi zirahari ese wemera ko izo ngaruka zikomeye cyangwa uzifata nk'izoroshye murakoze cyane icyo kintu ndashaka kugisobanura neza n'abadukurikira babyumve neza buriya abantu ntibakaza bitiranye ikintu cyo gushaka umuntu nimba afashe ageze kuri level yo kuvuga ngo agiye kubaka urugo njyewe nimba ngiye kubakana urugo n'umukobwa uri hanze yego wa mukobwa agomba uko njyewe ntekereza mu itekereza yanjye ntegerezwa njyewe fest kumubwira uwo ndiwe from A to Z nyuma yo kumubwira uwo ndiwe neza kuko n'umuntu tugiye kuzabana iteka
ntagomba kuzakubesha niyo mpamvu ngewe sinshobora kuvuga ngo izo ngaruka ingaruka zirahari cyo kimwe na hano hano naho zirahari uhura n'umukobwa akakwigiraho umwana mwiza mu marayika uvuye mu ijuru aho ariko mwamara kubana direct mu bana none se hano ntibahari bari mu kubana mu gihe gitoya ngo bashwana bagatandukana ama divorce ntahari yego yameza ngai bataragira umwaka n'ukubera iki n'ukubera ko barabeshanye ariko umuntu nimbageze kuri level niyo mpamvu rero ngiye mvuga ngo urukundo ruhaba nabo bashaka hanze urukundo rubarwari sinageza kuri level kubakana n'umukobwa ntaramubwiza kuri kose kandi ntekereza ko ibyo nawe ambwira ko ariko kuri kuwe kose ntamujyaho namumenye Ernest wemera ko hari harimo kuba muri iminsi harimo kubeshana kw'abantu wenda tubita abafiance umuntu akaba yabesha undi umutunga atigeze kugira mbere yuko bamushaka cyangwa bashakana ibyo birahaba rwose birahaba birahaba arashobora kumubesha ku bantu batazi kuvugisha ukuri mu buzima birahaba societe abantu bose ntibavugisha ukuri yego yakubesha rwose icyo nari mvuze nari ndimo kurebera hamwe nari nyize ngo turebere hamwe ingaruka zo kuba abantu bakuba ku rugo bari mu migabane itandukanye harimo ikibazo gikomeye wenda abantu birengagiza mu byukuri ese wenda sinzi mbere yuko nkomeza ho gato buriya nk'umuntu wa mbere washatse nto ku mugabane wundi yabikoze nka ryari sinzi wenda waba duhaye ikizamini gikomeye ariko wenda dushobora kugereranya mu myaka arengeje imyaka 10 reka twihe imyaka 10 reka twihe imyaka 10 mbere y'imyaka 10 ubwo nokuvuga wenda mbere y'imyaka ubwo nokuvuga wenda tujato urugero wenda 2010 cyangwa 2000 2010 cyangwa 2008 yego cyangwa 2005 hari umuntu umwegeze mumva ajya gushaka kundi mugabane okay none aha tugeze munsi iri digital sibyo ndashaka gusobanura cyo kintu ise turimo iri digital bisobanura iki Ureba kera izo za 2008 harya batekereza ko ari kure uno munsi ni imbere y'inzu yego sibyo hari ahantu washoboraga kuva muri Kigali ukajya nk'umuntari imwe runaka agasa nk'ugiye mu mahanga siko wabyitaga kera bakavuga ngo yagiye mu mahanga ni mu gihugu kimwe ariko yagiye mu mahanga icyo gihe ni byari kure ariko uno munsi situgezemo turegeranye twese turi ku mugabane umwe hari ikintu kimwe ngiye ntekereza iyo umuntu ajya gushaka umugore aba yagaye iki aba yagaye ubusiri bateye yego aba yumvise ko hari akeneye umuntu umufasha kuki ushaka umuntu umufasha utazagufasha ntazagufasha ryari igihe atazagufasha urabona nimba ushatse umufasha ushatse umuntu mubana ariko banabyita foye Yes babyita foye ya ushaka umuntu muzakorana foye nimba ariko bivugwa mukabana nk'umugabo n'umugore n'ukuvuga ngo bagaye kuba wenyine yego ushaka umuntu uzagusiga imyaka 2-3-5 ni 10 harabigera nge hari numwe nzi rwose n'inshuti yanjye singombwa kumuvuga amaze imyaka 6 uwo muntu iyo amaze imyaka 6 hari ikintu tutitaho ese uwo muntu n'umugabo n'umusiribateri aragati mugabo n'umusiribateri ahagaze gute kubera kuko njye mba numva bigoye kandi nizo ngaruka zirimo ni gute ugaya kuba wenyine ukeneye uwo mubana ugashaka umuntu mukazabana n'ubundi waragumye mu rusiburateri ukabyihorera gushaka kubera kuko ubaze imyaka 3 abana n'umugore oya kandi ntabwo wabuze inshingano nk'umugabo reka muco urabyumva gute icyo kintu ntabwo tucyumva kimwe na Ernest kubera yuko aravuga ngo so first ku kibazo yabaje ngo se azaba ari umugabo cyangwa azaba ari umusore uyu muntu ni umugabo kuba umugabo ni umugabo kuko umuntu niswe uno munsi ni umusore sibyo ariko ejo nishaka umukobwa wo hanze turamusuje nimba ariho cyangwa uramufite cyangwa ariko ushobora kubura ushobora kuba umufite ibyo byo ntabwo nabivuga cyane ukuntu bimeze ni gute rero yego ni ukuvuga ngo umunsi nafashe nashingiwe n'uriya muntu cyangwa se kwasezeranye mu mategeko n'imbere y'Imana nabaye umugabo officially
rero iyi season ibayeho y'imyaka 3 y'imyaka 5 tutari kumwe nawe iyi myaka ni imyaka cyo kimwe n'ukundi muntu wese ashobora kuba uri hano ukavana ukaje mu kindi gihugu nta uramari yo myaka yes nahariya naho uzarebe nta mari yo myaka umugore atagarutse umugore agaruka akaza kamusura cyangwa se umugabo ariko mu byukuri inshingano cyangwa se uburyo fwa ubuzima bwa fwa yakagombye kuba yes uja no kugira ngo ufate iyo decision yo kuvuga ngo gushaka umukobwa wo hanze ubifata wabitekerejeho utazabana nawe ino myaka ingahe mbere yo kumusanga sibyo icyongeyeho inshingano z'umugabo abazuzuza n'ubundi ni responsibility mfite gukora mu muryango ukazuzuriza uza gute mutari uzuzuriza hehe muzuzuriza none se muno subira muri ghetto none uje oya no uje uje muri ghetto nyine nudasubira muri ghetto urasubira iwanyu urasubira iwanyu ufite abasore benshi babiwa mu byukuri kuvuga ngo ushake ntabwo iwacu turakunda kuko ni mu babyeyi bacu ariko iyo washatse utandukana n'ababyeyi Bibiliya turaba Kristo ku bantu bemera Bibiliya yego yego iziva ngo nico gituma umuntu azasiga senanye umuhungu azasiga senanye agasanga umugore we cyangwa umugore agasanga umugabo bakabana karamata ese nimba ushatse umuntu akagenda agasubira ya hose no kuvuga ngo ugasuga subira iwanyu uhora gumyega mwana ariko nabyo ariko nabyo ariko nabyo usubira iwanyu kugira ntabwo usubira yo burundu ntabwo usubira iwanyu kugira okay nushaka kuba ugiye muri foyer ese urumva hari impinduka hari impinduka impinduka irahari ntayo ntayo nje ndumva ntayo impinduka yari nokwambara impeta yonyine nokwambara impeta yonyine kuko ntabwo feelinga ubugabo yes kuba feelinga ubu ntiwuzuza inshi hari inshingano tuzuza nk'umugabo yego icyo ni kimwe ingano zimutakuzura zirahari nizi urashaka gushaka zira none se oya oya reka ndeka tuvuge eh urumugabo mu rugo niba urumugabo udashobora kubyara uzabyara gute mutari kumwe n'umugore ndoro kontu bimeze sibyo ndashobora gushaka umukobwa hanze nona akaza kubga amahigo byenda gasubira yo atwite iyo adatwite iyo adatwite aragenda nyuma y'igihe gitwararo arongera akagaruka iyo atabonye uburyo agaruka gute rubura vuba Ariko umukobwa wabandushatse azahera mu nzira. Mu nzira gute se? Aza kukureba. Noneho ntabwo ari buri gihe. Hari no mushya kuki mufata ngo imyaka 10 ingahe? Iyo nimba ari kese mwe yabayeho. Sibyo? Ariko ari anigiye akubita mu cyo mu mezi cyangwa se mu mwaka. Ndabyemeye. Ariko majority baratinda. Nimba utinda birashoboka gushaka. Ubundi njye ntekereza ko washatse ukeneye umugore ngo mubane. Ni kuvuga ngo hari ubuzima ubushatse kwiyambura ukavuga ngo niyambuye hariya ndaje tubane ngo ubanye nk'umugabo n'umugore amezi abiri muragiye umwaka urashize muri uwo mwaka wenda kubwa amahirwe nk'uko wabivuze umugore arasanye azamara umwaka wose atarongera kumva presence y'umugabo hafi izo nakenera umugabo ni uzasanga exact yagiye mu bandi bagabo yego hanyuma ugikomojeho wenda reka aricyo tunakomerezaho uko biri kose hari ingaruka wumva zaba ziriho zo kuba umugabo asigaye hana se n'umusiribateri imyaka 5-10 n'umugore aririya yitwa umugore reka mbivuge gutyo yego akamara iyo myaka ntangaruka zirimo wenda zishobora no kuzamo ibindi bintu by'ingeso cyane mu byukuri nuko ni kiganiro ni nkuko nabivuze ntihagire uwo bikomeretsa ariko njye ntekereza ko ingaruka zirimo kubera kuko nimba ubundi bibiliya y'icyongereza umurongo uvuga ngo si byiza ko umugabo aba wenyine bibiliya y'icyongereza iravuga ngo it is not good for a man to be alone ntiwumva ko atari byiza kuba wenyine hanyuma iyo ushatse umugore mukaba ukubiri ubukoze ikintu kibi icyo kintu cyo ndacyumva sibyo en fait nico sinzi ko turi buze kugwiriza hamwe ukuntu ariko nuko abantu bibanze cyane ngo nimba umuntu ashatse umukobwa wo hanze ngo mukazana izi ntuze zose tuvuyemo ariko ubundi siko byo kagombye kumera umuntu nimba agiye gushaka hari ibintu umuntu ashira imbere yo gushaka apare urukundo hari n'ibindi settinga imbere yawe ni nabyo bituma udapfa guhitamo buri muntu wese wiboneye aho ngaho ibyo nk'ibihe nk'ibihe bituma nk'ibihe so tuvuge nk'umuhungu uri aha ngaha njyewe narize byari nafite iyo bachelor yanjye nkavuga ngo sinashaka umukobwa utarize cyangwa se ugasanga n'umuhungu uri aha ngaha akavuga ati njyewe bitewe n'ubuzima ukuntu bumeze bitewe n'ukuntu ibintu bimeze ndashaka umukobwa uri hano mu Rwanda ariko ufite akazi
barahari ariko aho ngaho buriya urukundo rurimo nirwo guduhari gupusa nta rukundo nanumwe rutagira inyungu eh nta rukundo rutagira inyungu inyungu zihugo inyungu ziri behind urukundo nta gushobora gutwara ubundi nukuvuga ngo umutware inyungu oya harimo urukundo first urukundo n'urukundo behind urukundo harimo inyungu yuvuga ngo mu rukundo harimo inyungu ariko yari behind Behind urukundo first ni urukundo first ni urukundo cyambere ni urukundo cyambere ni urukundo none no nyuma y'urukundo ni ahandi na uzareba byenda Ernest ntarashaka tuzareba mu minsi iri imbere ukuntu bizabimeze ariko uzasanga byenda umuntu bazagubakana uzasanga yes tuvuge first physical none nyuma ya physical hari kindi kintu cyamupushinze tibibaho nk'igicyubwo Huye bibaho cyane. Namafaranga. Amafaranga none ikindi kigari cyane. Umuntu umugihe umuntu abaye pushed cyangwa ngiye gukunda ura mukobwa kubera ko hariho inyungu behind. Urumva se urukundo runjanye rwonyine. Njanye n'ibintu bibiri. Na hano niko bimeze Ernest. Utabyirengagiza. Hano siko bimeze. Hano ntitureba inyungu. Kuko hano usanga ntabwo ubuzima ni bumwe ni nkaho ari bumwe. Usanga turi kuri standard imwe. Mu byukuri ntabwo mvuga ibyo nko kurwanya abantu bashaka hanze. Ariko ico ndwanyi ico numva kitaba ciza. Sino kukirwanya ukunda. Ico numva kitaba ciza. Umuntu wese ugiye gushaka ino. Kumva ko agomba gushaka hanze ari umukobwa ari umuhungu iyo ideology ari ishika mu bantu ako kantu konyine niko kuri konyine nimvisa ko sinemera n'ibitekerezo byanjye gutekereza ko hari umuntu utekereza ngo ngiye umugore wanjye ari focus ni hanze ubundi umuntu agiye gushaka iyo kagombye gushaka atitaye ngo umugore ari hanze umukobwa ari hanze nimba ugiye gushaka umugeni fest ugahita utekereza ko ngiye kumushaka kubera ko ari hanze benshi cyo kimwe nko kubivuze hari bamwe nankinge nanumva ariko nimba bafite imitekerereze si yo kagomeze kuba hari abantu bavuga ngo ukamurangira umugeni uko murangira akakubwira ngo nimba atari hanze mureke nimba iyo ariyo mitekerereze abantu bafite yaba ari imitekerereze ipfuye kandi urabizi ko hari abayifite yego ariko njyewe sinteke niyo mpamvu hari abantu bayifite ariko bajya bashatse n'abandi bari gushakayo sinshobora gutekereza ko ibo bashatse cyangwa se bagiye gushaka kubera ko bashatse abantu bari hanze byanze bikunze ibo bashatse kubera ko babakunze kubera urukundo yego sintekereza ko bageze ku rwego wewe Ernest rwo kubaka urugo ngombanye nawe kubera ko ari hanze once nugera hanze uzatandukana na wa muntu hanze washakaga warahabonye okay reka wenda tubikore gutyo sinzi niba hari icyo warugiye kuvuga ya mbere yuko wenda tugana ku musozo ndashaka kugisubiramo kino kinavuze mu byukuri sinanze abahungu bashaka hanze sinanze n'abakobwa bashaka hanze ntago mbyanze pe ariko icyo nanze ni cyavuze wenda nuwanjye simbizi sindashaka usanga ari hanze atanyangira icyo kintu ariko ari ikintu ushaka kuvuga cyane mu byukuri hari abantu bareba inyungu hari abantu bareba inyungu agapangana n'umukobwa uri hanze hanze ya Afrika akavuga ngo naramuka mugejejeyo ngo bazahita mukwepa batandukana niba hari abantu bafite iyo mitekereze mu basore bacu n'abakobwa bacu muri gukora amakosa ni amakosa mugende mubireke nubona ushatse uwo muntu ukabona ugeze iriya uramukwepse Imana izabiguhanira iyo ideoloji uyikuremo icyo ni kimwe kubera ko ukonze njye w'umusore washatse umukobwa afite gahunda yo kunywa nagera kuri airport hanze azahita mukwepa biza kugenda ute noneho rero urumva nk'ico kintu nimba harimo n'abandi bafite iyo mitekerereze kandi abo bantu ni bande babikora ni wa muntu ushaka umukobwa umuruta cyane ugasanga akumva nagera iriya ntabwo ari we proud y'uwo muntu ari we fier akumva nagera abantu nibamubona ni igisebo aho kugira ngo ugore iryo kosa mureke mbabwire umuntu wese icyo nemezanya n'uyu mugabo mu by'ukuri turashaka twebwe n'ugushaka ubundi n'ugushakisha abongereza babyita ngo in research I am researching wow ushakisha iyo umuntu ashakisha ntazi igisubizo aho kizava yego umugeni ashaka kuva hanze nk'uko wabivuze ndabyemera ijana ku ijana umugeni ashaka kuva mu Rwanda cyangwa akava handi hantu ariko impamvu tuvuga ko akenshi usanga majorite y'abantu benshi si bose abenshi bashaka bo hanze nuko ari inyungu kuko tutarumva umuhungu wahanu washatse umukobwa wo muri Malezi. Hari uwarumva nuko ntawe urabona imugeni
barahari. Abageni barahari. Barahari. Nabo bafite abakobwa. Muri Bangladesh hari barahari. Ariko ubukompeya ukareba ibihugu inyungu zifite. Ukabona nti bingana. Ariko muri Malaysia dufite abakobwa. No muri Bangladesh barahari. No muri Somalia barahari. No muri Somalia barahari. Ariko ha iri icyo ni icyo kintu. Ugasanga hari abantu mu byukuri baje iriye. No kuri icyo kintu havuze si ngombwa ngo abantu dutekereze ko abakobwa bari hanze n'abasore bari hanze ari bo bafite icyo twifuza ubu tuzemezanye nawe urashemera icyo kintu icyo mvuga ni kimwe ku muhungu ufite iyo mitekereza kumva ko gushaka gusa azashaka hanze ubwo si urukundo reka tubyanzure gutyo hanyuma muri abasore mwembi ntago murashaka yego muco wari watereta umukobwa wo hanze ya ngeze utereta uramufite mu muri kumwe oya mwaratandukanye kuvugana kuvugana n'abakobwa bo hanze ndavuga ndavuga fiancée no turakundana no hanze ntabyo Ernest njye naramuterese naramuterese turaganira rwose ariko musaba ikintu kimwe mbere yuko dukomezanye namusabye kwaza azaza kubera ko arofite opportunity yo kuza tukabonana mbere yuko dukora ubukwe biza kumugora turatandukana ubwo uzabona umukobwa ubwo we ntabwo azaza simbizi ariko turashaka guhura n'undi ufite iyo gahunda akayemera akaza kubera kuko biragoye mu by'ukuri wabonye ko nta buryo ushobora kumumenya bihagije mutabonanye numvise ari ngombwa ko tubonana mbere yuko dukora ubukwe akaza mukabonana tukaganira agasubirayo akabona kugaruka ya nkamushima nawe akanshima ubwo wa mugaya cyangwa yakugaya fini yego ibyo ni ibisanzwe mu rugo ndi wamuhombe none se nta bahungu hano hanze mu rukundo nta guhomba yari kumbona se wataje aje se akanshima iyo tike nange ibipfuye ubusa ariko icyo twanze ngiki abahungu bumva ko gushaka n'ubuzima bwabo buzahembukira hanze babireke abo ngabo babagomba kubireka kandi icyo ngiyeho nimba ariyo level bagezeho yego ubukristo bwabo uri hasi cyane kuko waba uri gushaka bitewe ya nyungu maze kubona kuko Ernest abivuze wageze hanze utange no kwita ku bibazo wa muntu afite arandusha imyaka 20 ara afite ikindi kindashaka ntabwo ndi proud iwe ngomba gushaka ngomba gushaka undi nahageze hajya hano nashakaga ewa mwabagabo mwe ikiganiro cy'abakirekire kabisa kandi iyo abantu bakuvise n'ibintu bya bibiliya bakazana n'ibindi byaba ari ibintu bihamba reka wenda duhe gahunda bakunzi ba Papa Legend TV wenda nibikunda tuzagaruka reka dusoza aka kantu dusoza nkuko ugiye mu byukuri hano hari abakobwa beza muri Afrika mu Rwanda dufite abakobwa beza nyamuneka abasore mwitekereza ko mugomba kujya gushaka hanze gusa nubona biramutse bibaye uzashaka hanze ariko wowe gufokasinga kuzashaka hanze ko ari ngombwa byanze bikunze 100% si ngombwa hanze icyo ni nanone ku bakobwa hari abakobwa hano bumva ko bagomba gushaka ariko Ernest muco yabivuzeho aravuga ngo byanze bikunze hari no gutekereza ku rugo rwawe rwahazaza niba utabanye n'umugabo muri imyaka 5 muzabana imyaka 40-60 mu buzima busa neza icyo ntabwo ncyemera uzi impamvu ntacyemera se urashaka gushakana n'umukobwa wo hanze cyangwa umusore wo hanze ukavuga ngo ngiye gusafara ingi imyaka 5 yego nyuma y'itanu tuzabana ubuzima bwiza ariko Imana yabaremeye imyaka 7 yo kubana umwe muri mwagapfa nabantu b'Imana yes birashoboka ntitubijaga impaka ntitubijaga mu profite mu bane nyuma y'imyaka 5 urashobora gupfa wowe ibaze warashatse warangiza umukodamu wawe akabyarira umwana hanze warangiza ugapfa utagezeyo utarabona n'umwana ni ikintu kibabaje cyane mu by'ukuri nimba biramutse bibaye hari by'Imana yateguye bidushikiye ngashaka umukobwa wa hanze uyu mugabo agashaka umukobwa hanze ni bibi ariko we gufokasinga hanze kubera kuko hari ikintu kimwe nge ntekereza nimba wizeye ko nimba uyu mugabo ashobora cyangwa undi utekereza gusa ngo umukobwa ari hanze nimba wizera ko umwana w'umukobwa uri hanze ashobora kugufasha guhindura ubuzima bwawe
ariko ntiwizere ko uramuse mushakanye hano imana yo hindura ubuzima bwawe turi umukristo turatubisha cyo kuvuze no kuri reka reka mwabantu reka reka turasaba wenda nibikunda tuzashiraho nibindi bice ntacyo bitwaye murahari tuzabatumira kandi twizere ko mutazadutenguha dusoza rero reka wenda tugira icyo tubwira abantu byanze bikunze nkuko abagabo babivuga hari ikintu kiba kigomba gushirwa imbere y'ibindi byose ubutunzi n'ibindi byose nkuko babivuga bitangwa n'Imana n'umugore mwiza niko birivuga ngo muhabwa n'Imana hari abakundanye wenda bakurikiye amafaranga hari abakundanye bakurikiye ibindi hari abakundanye kugura urukundo nyarwo ibyo reka tubirekera aho ngaho ariko nyine urukundo nibwo rwangombwa cyane reka dushimire abatumirwa bacu twari turi kumwe muri ikiganiro aho twareberaga hamwe kuri topic igira iti kubera iki abakobwa cyangwa se abahungu muri Afrika ubu ngubu bose baba targetinga gushaka cyangwa se gushakwa hanze kandi hari abo basize wende se ubwo rukundo ni urukundo nyarwo cyangwa se haba harimo nirari ry'amafaranga ibyo ngizo twabirambuye mu kanya kashize nkuko mwabibonye reka rero dushimire abatumirwa bacu yaba Ernest ndetse na Mucho mwakoze cyane kubana natwe nakoze rwose reka dushimire rero nabakunzi ba Papa Legend TV twari turi kumwe kugeza ku musozo w'ikiganiro twongera tubashishikariza gukomeza kubana natwe ndetse no mu bindi biganiro by'ubutaha ibiganiro kuri Papa Legend TV naho ubutaha murakoze.